Bayatwaye pe, yose bayatwaye. Chéri, aba ni bande koko? Ariko umva. Mwakira ibyanyu mugende. Oya, ntabwo ari byo byonyine, nakuremo nawe maherena. Ah, chéri. Basi mwagize. Basi kamwakire. Basi byibuze njye basi mwongere. Uranjugunye, uranjugunye. Oya, oya. Uranjugunye. Oya, oya, patron, oya. Jyewe Rwose, oya, oya. Uranjugunye. Arancitse, arancitse. Oya, patron, oya. Uranjugunye. Mbabara nuko. Akira ya nayame ku neza se, nayame. Bari abantu muraziranye. Ntabwo bose ubu ngubu ntabwo ugiye ubonye telefone yanjye batayitwaye. Basi kara. Mwese chéri, igihe twagendeye ko twahagaze hano niho turi buganirire. Igihe nyine nabona rero hano twagomba kuganira, nkuriya niho hantu heza hatuje, hadaca abantu benshi cyane, hatari akavuyo, hano kuganira aha ngaha. Sha, bisa nakunze nyine, hari imbuto, hari akayaga. Aho mu dutwaye ukuntu turyoshye. Sha, turaryoshye, ndarigutuye. Turyoshye nkawe. Abeshya mbese, ndaryoshye. Wakubwira ahubwo se. Okay. Nkwibariza ubundi banga, ariko tujye mo hepfo gatoya. Sha, ngo tujye hese kandi? Mo hepfo gatoya. Twicare nka hariya? Aya ngwino nkwereke. Kandi muri hariya mu gishanga. Ese ubu ngubu gushaka ko turebe uko tugira uko twigenza. Ugize ngo iki? Ah, chéri, turi abantu bakuze, reka tuza hano ni ku nzira pe, tuganire uno munsi, ubutaha nyine tuzajya Nubwo mu uri kumva utanshaka. Icyo bivuze chéri, hariya ni mu gishanga, hariya ni ku muhanda, reka basi tuganire hano. Urabizi ndabakunda pe, sibyo? Ndabakunda cyane. Wakubwira noneho njye buryo ngukunda. Basi reka Ese wanjye. dusangire, ndabona akende kawe wakamaze. Ikibazo mpaye gatoya. Ese urashaka kunshira? Ariko Chéri. reka manze nkuririmbire. Urukundo bande ni rwiza cyane yaba ariko. Hano ariko. Chéri, aba ni Hagarara! bande? Chéri, ibi ni ibiki mbona? Ibi ni ibiki mbona? Ugize ngo iki? Aba ni bande? Nese njye ndabizi, ntabwo twari turi Gira kumwe vuba. aha ngaha. Aba ni bande? Muzane hano Basi njye ibyo. Mumbabarire ntimunyice rwose, mbahe ibyo mfite byose, ndabizi. Se basi murashaka iki mwana, ndetse njye nkigendera? Muzane hano ibyo mufite. Do ni ukuri, do uretse iyi telefone yonyine nta kindi Njye kintu mureke kindi mfite nigende. rwose, mumbabarire, akiye. Byonyine se? Umva, umva. Nta kindi kintu kindi rwose mfite rwose. Mwese muri kumbaza ngo ni ibiki se? Mwe muri Ubugera abasheri, muri abasheri. Mwatubabariye. Njyewe ntagutahanye ngo nanjye njya kukumva. Ugize ngo Chéri, aba ni bande? Twabahaye telefone mukene si twazibahaye? Basi Chéri, wumvire bakamubwira ubundi wabahaye ibyo ufite byose. Ntabwo biri burangire. Kuramo niyo saha uyibahereza, baturekure tugende. Mani, njyewe uzi ukuntu nitwa. Chéri, ubundi aba ni bande koko? Njyewe nitwa Benenga. Uramubaye niba ufite n'amafaranga ariko yabahereza Yose baturekure. bayatwaye pe, yose bayatwaye. Chéri, aba ni bande koko? Mwakira ibyanyu mugende. Oya, ntabwo ari byo byonyine, nakuremo nawe maherena bahenze. Ah, chéri. Basi mwagize. Basi kamwakire. Basi byibuze njye basi nimwongere. Uranjugunye, uranjugunye. Oya, oya. Uranjugunye. Oya, oya, patron, oya. Jyewe Rwose, oya, oya. Uranjugunye. Arancitse, arancitse. Uranjugunye. Oya, patron, oya. Uranjugunye. Mbabara nuko. Akira ya nayame ku neza se, nayame. Chéri, ubundi simbyumva, bari abantu muraziranye. Ntabwo bose ubu ngubu ntabwo ugiye ubonye telefone yanjye batayitwaye. Basi kara wenyine. Kigali gengasi kagenda uzabona Abakobwa ariko ibyiga byari binyishe we, ariko ntacyo sha. None radiyo yari iya nyayo kabisa, nari mbasigaye. Ariko nawe uhiba umwana, uriya mukobwa wakagombye kugira ku buryo azajya anatwubaha urwego none ubu. Ugomba kwiba kinyamwuga. Ese haba ko tuba tumeze neza, ubundi ninde wari kudukoraho hariya? Twihembe, twihembe, uri kumva ukuntu kameze, ariko twihembe. Ko bisigaye bikaze bino bigoro mana. Biba byoroshye imana, biba byoroshye kabisa. Ese ko yatinze, man? Yatinze ndagasa. Yari asanze nyimaze, n'iriya twamuguriye nahita nyinywera. Ugize ngo iki? Naratwaye inka, wallahi naratwaye inka. Narisigara, ndumva narisigara, wallahi. Mwitonde, mwitonde, erega mwiteretse. None wize? Nizere ko atari muri kunywera. None se wize ivuze indura he? Ntabwo turi kwinywera, ahubwo afata nawe akawa twakuguriye. Oya, ibyazanye byose. Ese nimba wakwita ukamuha, mana? Reka tukamuhe, man. Ashira n'igihumure, Oya, man. buretse. Man, phone turacyayifite, dore wakintu turacyayifite, si ngiyi n'ahandi yawe. Mereza sha. Akira. Ariko mwabonye ibyo Iyi ngiyi twabikozemo? Turayarya. Ewana, aho ngaho se baraduhamanga ubundi. Sha, ndabona kanashaje, waduha make ariko ntabwo. Arayaduhasha. Ubwo twanywereye aravamo. Atavamo se? Sha, sinzi. Kamanze ndebe akandi kamwe ka makeya. Abantu ese amafaranga yaguhaye yariye kutari kuyabona? Ugize ngo iki? Amafaranga yagize aduha. Tuzawumve. Buri muri gihe nkaho wajya gusira n'impibere, niba ariyo mwanywereye tuba tugomba kugabana tukaringaniza, nta wibye undi. Amafaranga yagize aduha. Reka ndebe se. Iṣẹ́ o, iṣẹ́ o, iṣẹ́ o, iṣẹ́ o. Ew, ew, ew. Who do me like this? Who do me like this? Ibyo ngibyo ntabwo Nta mwabimbwira. mafaranga Ibyo yaduhaye. ntabwo mwabimbwira, kuko nanjye nazabaheza umunsi umwe bikabacanga. Ibyo urabiroza. Twamukuye telefone, urumva, tumukuraho udukomo, tumukuraho nuza cyokoze. Dore icyo turi kunywera ni ariya mabo, amaherena, man. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Uri kumva, niyo ni umutipe udukubise inoti ya bitatu, amaherena n'udukomo bitatu, si 1000, 1000 na poli igura se? Buriya ariya maherena ntabwo byonyine ubwayo yonyine udashyizeho tuba dukomo tuguze bingahe? Mbese ubundi mwana twaye kujya mu biciro, twayaranguye ko twayita. Waranguye, man, waranguye. Shigadi. Are you playing? What type of plane is this? Murabashe njyewe ntabwo utahanye ngo nanjye njya kukumva. Chéri, aba ni bande? Twabahaye telefone mukene tutazibahaye. Basi. Chéri, mumbwire bakamubwira ubundi wabahaye ibyo ufite byose. Ntabwo biri burangire. Kuramo niyo saha uyibahereza baturekure, niba ufite n'amafaranga ariko yabahereza Yose baturekure. bayatwaye pe. Sawa, ntari pfusha, man. Ubona icyaka cyawe kinyishe. Igihe n'ubundi nkunda kwisindira, n'ubundi ibyo mubaye iki? Mubaye iki? You think say they wise? Mana yanjye we! Man yawe biki? Sha, telefone yanjye, brother, telefone yanjye. Simeruka umbwira se ngo bayitwaye? Nyine abantu bayitwaye, ndabonye kuri botike ari haruguru. Urababonye? Sha, ndabonye. Ubwo wasanga iriya mikino yawe shaka. Sha, brother, ndabonye, ni ukuri kw'Imana kuri botike ari haruguru, ni ukuri ndabonye. Uri seri? Sha, si ubwo urumva nkubeshya? Simbabonye, yarangiye guhaha. Tugende babona umujinya w'umuvandimwe sha. Sha, wagize vuba wowe, tukagenda. Tugende, tugende ndebe ko agakoresho kanjye. Ngaho. Tugende. Tugende basi. Iyo banyereka ibyo bicucu Abantu bicaye byigize rwose, ibibanda aha ngaha mwanditse. Ni abo ngabo. Jesus!